iherereye mu ntara y'amajyepfo mu mujyi wa Nyanza. Ibafitiye departement zikurikira zirimo mechanical engineering, zirimo civil engineering ndetse na computer engineering. Ikitonderwa bachelor ya IT yatangiye muri Gicurasi 2026. Ku bindi bisobanuro niwe wifuza kwiyandikisha muri Hanika Anglican Integrated muri kaminuza nziza cyane hereye hari mu karere ka Nyanza. Hamagara 07728776 cyangwa se 0796214345. Twari tukiri kuri APRFC ariko tugenda nako tuyivaho. Iri kugenda itangaza gake gake. APR nakunze strategy iri gukoresha arika. Iratangaza umukinnyi w'igikura nkota w'umunyamahanga igatunyuzamwo urubuguza. Yanyuzamwo urubuguza. Iri kubuguza igisoro. Ubeje wundi rogeye tangaza indi nkuba. Ushobora guhita batangaza nka Slowane cyangwa Moduzone. Ukabona banyujijemo hajya batangaza Fidari. Bagahita batangaza Fidari gutyo. Nukuvuga ngo nta bakinyi babiri bakomeye bagomba gukurikira. Bituma nta cyumweru gishira abantu bari kuganira ngo APR ngo iri gusinyisha abakinyi ngo bakiri bato ngo abasimbura ngo flop. Urumva iyo tekinike atari nziza. Tangaza umunyamahanga ukomeye unyuzemo urubuguza. Ejo buno utangaze Slowane uhita unyuzamo Fidari. Ejo buno utangaze Maduzone uhita unyuzamo Rene. APR nuko no muvuno niwo muvuno rwose kandi bihagaze neza cyane. APR ibintu byayo biri ku murongo cyane. Muri uyu mwaka w'imikino. Muri uyu mwaka w'imikino izakina amafilime akomeye cyane. Ahantu jewe nabanje kwishimira rwose izagimeze nka cinema. Kwishimira no kongerera umutoza Tereba amasezerano. Ikamwereka ko ibyo akora babishima kandi rwose reka uri positive. Igitekerezo cyanjye. Nabanje gushimira ubuyobozi bwa PRFC ko bwongereye amasezerano umutoza Tereba. Bitewe nuko yabahaye ibikombe byose yakiniye. Usibye cya gikombe yatsinzwemo na polisi. Ariko muzi ko uyu mwaka bamwongereye wari mu masezerano na activation. Activation y'uyu mwaka. Tuzactivatinga weceje imihigo. Imihigo y'ibikombe bibiri, igikombe cy'amano cya championa. Nibyo byatumye activating umwaka wari mu masezerano. Iyo mihigo niyo bari bamusabye. Ahagaze neza cyane. Nizabashije kumunyura muri humye nka Eri Hilal yakinishaga abakinnyi 50 b'abanyamahanga. Izamutsinze nazo zirageze imenyese zitanu. Murayine murakomeye. Niba ugeze aho ngaho bashaka kwimerera neza rika ntabwo ukiri umukunzi wacu. Uracyayikunda? Nonese jewe nge uko byumva. Kuri kubicurika si ubishaka. Gusanga cyari ikibazo cy'abakinnyi nyamara Tereba ari umutoza ukomeye. Ikibazo cy'abakinnyi? Gute se? Aho ndiko byumva. Kandi abakinnyi bamuhaye ibyo bikombe. Oya nyine imihigo yarayesheje. Akagomba kurengaho nyine kaka n'umutozo wari wese atarakora muri APR. Nako kwijyana mu matsinda. Ibyo rero nibyo yasabiye abakinnyi. Mu bakinnyi bakomeye mu yongere mere 3 cyangwa 4 zikomeye. Amatsinda ndayabajyanamo. Nese wamwima amahirwe kare. Wamwima amahirwe. Haba activation ndibuka ko banashyizemo yuko agomba gutwara Sekafa. Kandi rejo bundi. Iyo activation bidasaba ko rwose abahari uzaza usinye ya activation ya wa mwaka wari mu masezerano. Tuzawongeraho n'ibintu byoroshye nagira ngo baraganiriye. Ese ko udukubye. Ntabwo ndi kubakupa. Uratumye utinze pe. Ntabwo uri kwiyumva. Uri kwiyumva ameze neza. Lorenzo ntabwo uri kwiyumva. Ndi kwiyumva rwose. Nanjye uranyumva neza. Ndakumva. Nanjye kuteri zanjye rero. Ngo zinyuzwemo. Ndakumva neza. Ngo zinyuzwemo rwose. Ngo zinyuzwemo na. Fika zamfashe ndumva. Erimanyi. Nahita nsarara sinamara n'iminota 5. Uri kuvuga? Naho Tarebu rika. Ngewe Mzee Tarebu. Yego. Mzee Tarebu iyi sezo tubanze twemeranye ko APR yabaye frustrated cyane. Rika uranzamu ibintu akoze bihindure. Magnifique araje ni mpamvu nayo muzamuye hano bari bagiye kwagabanya. Mandekande kuko narimeze neza. Okay. Urantuhitse cyane. So gutyo? Très bien. Bueno. Karenza agomba kuvuga yiyumva agomba koresha umwuka muke. Ananiwe. Mu boss rega nago. Boss uramubungabunga. Kamuguyaguya. Uramubungabunga kamuguyaguya. Kakora afite umutima mwiza ameze neza.
tameze neza uri mu mazi abira yakuguriye magnifique ameze neza aha yego ape njye nturenza aho rwose shaka untambaye igitambo aha katwumve très bien aho none ijwi ryaserera good utagira handando wongera gukora magnifique ni engineer hatari yego ajarate ubona ko Minervare wa bitapfuse aha niba ntatuye ko turimo rwose twakomeza nta kibazo okay Taleb rero ibyo navugaga kuri Mzee Taleb iyi sezo APR yaraba frustratinze cyane iyi sezo APR yagoye n'ibintu byinshi iyi niyo sezo Al Hilal na Al Merrek zaje gukina shampiyona yo mu Rwanda mbo zaje gukina shampiyona yo mu Rwanda yego buri hari ukuntu bikuderanjamo gake n'ibintu nyine utamenyere bikuderanjamo gake ariko birangira n'ubundi shampiyona ayitwaye mu buryo twagarutse utari bugarukeho gusezererwa muri Champions League ntabwo yasezerewe n'ikipe nto yasezerewe na Pyramide nta mutoza n'umwe APR ugeze urukanwa kubera ko yasezerewe na Pyramide turabyumvikana yego Pyramide yasezerera APR inshuro 3 Taleb niheruka mu batoza muri Champions League basezerewe na Pyramide hari wirukanwe kubera iyo mpamvu ntibakomeje sezo Thierry Froger yirukanwe kubera iyo mpamvu ntabwo yirukanwe Darkonovic ntabwo yirukanwe ndetse na Taleb hari ikipe igusezerera mu by'ukuri ukumvira kurenganyije Taleb aguha ibikombe 3 ukamusezera ko yasezerewe na ukamwirukana ko yasezerewe na Pyramide ntabwo ufite Ziko ntabwo ufite Mustafa Ziko sibyo ufite Ruboneka n'aba ba Sheikh Jibril Watara ntabwo ufite Mustafa Ziko Rure ukiri aho ngo baza ikintu cyashobora gutuma Taleb yirukanwa uretse gato iyo agira ubura yagize amahirwe ko yaratomboye Pyramide nicyo navuga iyo agira umwaka agatombora equipe itari Pyramide equipe isanzwe cyane uko atoza mbona icyo kipe yashobora kumusezera a random club niyo yabarazamu rwose kuko yamurashe mbere wa munyera abahize ushaka kuvuga na Power Dynamos nayo bari bakiriye amutsinda ya pere yatsinze Power Dynamos yayitsinze ahubwo ibiri kubusa tuvuge nka zamu iyo batombora nka zamu ikabasezerera sezo yabanje ya pere yasezerera zamu ku bwa Darkonovic yarya yego yayisezereye Kigali sinkubeshye icyo gihe Taleb yashobora kwirukanwa ariko iyo bagiye kumupima bagera kuri Champions League bakavuga ngo ariko yasezerewe na Pyramide n'utatsindwa na Pyramide se Pyramide ni ikipe yabaye kabiri mu gihugu cya Misiri ni ikipe yaje imbere ya Al Hilal mu Misiri icyo gitutu kizaza ryari cyo igitutu kizaza na ka etape uyu mwaka uko APR izatombora uko izatombora bizaha icyerekezo ukaguha urugero iramutse itomboye ekipe ntoya muri amakipe mato tubona kina Champions League za Stade Marie amakipe asanzwe Stade Marie ni ikipe isanzwe none se ni Pyramide none se oya umufana wa APR arize ngo twatomboye Pyramide yego none se rika utekereza ko abayifuza iyi iyo utomboye Pyramide ukarira ubushaka Stade Marie ko nizo zigera muri round ya kabiri ubushaka za Stade Marie ubushaka za izindi ni zese Stade Marie ntago bayitsinda ahari ubushaka izo za Young Africans kikana babashaka yo mu Burundi ahubwo cyangwa se ukabushaka iyo Orlando Pirates sibyo so APR rero iyo bageze kuri Champions League barahumiriza kubera ko basezewe na Pyramide Taleb nicyo cyamukijije kuko ibyo mu Rwanda yarabikoze kandi bikora muri conditions zimugoye umwaka warugoranye muri Champions League bakareba bagasanga yasezewe na Pyramide nde wundi wayisezereye hano mu Rwanda cyangwa mu karere hawe rwose amasezerano ya Taleb kumwongera amahirwe nje mbona ayakwiye kuba yakwiye mvuze ngo ntayakwiye nta bimenyetso nabona APR nayo yisanze muri ambarade shwa ufite ibimenyetso bigaragaza ko atayakwiye muburanye wa mutsinda ntabwo wamutsinda sibyo kare wahera kukize kubera ko yasezeranye Pyramide iyo bari Pyramide bari kumwirukana mu kwezi kwa 9 sibwo yasezerewe icyo ntekereza nuko Taleb umusaruro we si mwiza imikinire ye si myiza umuntu wese arabibona siko bimeze ntabwo waba uri umutoza ukomeye ngo Al Hilal gusuzugura kuri ifite ikipe nka APR ntabwo waba uri umutoza ukomeye ngo unganye imikinire ngo 10 muri shampiyona APR yatakaje muri rusange imikino igera kuri 14 niba ntibeshye ngira ngo yaranganyije nk'icumi yaranganyije cyane imikino nk'icumi
tsindwa na za Musanze na za Etincelle itsindwa na za Etincelle na za wenda bifatika byumvikana Gisera baranganyije nayo bigoranye ibisobanuro utatsinda Etincelle ntutsinde nibaza ko ari umutoza rwose rwose usanzwe ku buryo aperi yakabonye umutoza urenzeho ariko niba abayobozi bayo bamubonamo icyizere reka tubyemere nibyo ubwo katwizere ko ari ikibazo cy'abakinnyi karite y'abakinnyi yari iri hasi bamwongereye abakinnyi katumurebe neza cyakoze nyifite feeling ko aperi izajya mu matsinda muri uyu mwaka nitajyayo hazaba hakwiriye impinduka rwose ziri radikari ntabwo uzaba uri kureba ku mutoza n'abakinnyi sisitemu yose rimwe nigeze kuvuga ijambo sisitemu yose ya PRFC nigeze uko iyoborwa uko ibayeho ni ukurebayo cyane utagwa muri uwo mutego nigeze komoza ku ijambo ndavuga ngo abayobozi b'abafana hakwiriye impinduka nabonye byarageze ahantu kure cyane umuyobozi bw'abafana umuyobozi bw'abafana gusa namutse uvuze noneho sisitemu yiyoboyeyo ngero mbivuze nkomeje aperi nitajya mu matsinda ntibizabikira abatoza ntibizabikira abakinnyi ni ukureba kure yabyo ibayeho gute iyobowe gute kizaba ari ikirega ninde uyitekerereza nese Real Madrid kuki yisanze igomba gutora perezida kandi agifite imyaka 3 mu bihe byagutse kuki Real Madrid yisanze igomba gutora perezida bundi bushya kandi ifite imyaka 3 kubera iki bahinduye abatoza bahinduye abakinnyi ntabwo byakosotse uzi ikibazo aho kiba kiri administration rega ntabwo tuzajya tuvuga umupira w'amaguru turuma duhu ntabwo tuzajya mvuga umupira w'amaguru nduma muha administration yakubwira ko nayo itajya mu kibuga ngo ikine niyo mpamvu bazana abakinnyi n'abatoza niba ku batoza uhinduye bikanga ukagura abakinnyi beza baba top scorer ahandi bikanga abakapiteni n'amakipe yandi bikanga ugomba gutunga itorosha ahandi ekipe ibayeho gute mvuze impinduka ziri radikari ese ekipe ubundi ibaho gute ese nivo ya professionalisme yayo iri ku ruhe rwego cyane nta kibazo n'uyu munsi urutunga itorosho waritungaho uyu munsi ushobora kwibaza ngo abari gusinyisha abo tubona tuvuga ngo tubona Major Kavuna ndetse na Colonel Tadi Mugisha bo umupira barawusobanukiwe ku rugero rwa kangahe abantu bakwiye kumenya ubu ngubu reka nkwereke Rayon Sport uyu munsi n'ikitagenda neza ariko atlist turavuga uti bishingiye ku bitekerezo by'uyu bafite umuntu uzwi w'umutekinisiye w'umupira ariko se polisi nayo numvise ko yangaje directeur technique ushobora kuba ngo yamaze gusinyisha Rutsindura Antoine Mabombe Antoine Rutsindura nka directeur technique wayo ko musekase Antoine ni umutoza w'umunyarwanda nibaza igihugu agiye kuvamo Mabombe ni umutoza w'abatoza ataje uruhu rwera ni instructeur nose bazanye instructeur bazanye instructeur Antoine Rutsindura Mabombe bamugize directeur technique bagombaga kuzana directeur technique wa polisi cyane nabonye amakuru nasomye kuri internet mu banyamakuru b'i Kigali ngo muri board yateranye ngo ku Muhima muri gitondo ya polisi ngo bari muri debut ivuga ngo ninde wafashe icyemezo cyo gusezerera umutoza w'ikipe agifite imyaka 2 ngo atarazana kumugarura bishoboka ngo atarapima consequences zabyo ngo teriwe na twakwafodinga ikiguzi bisaba bivugwa ko ngo umuyobozi mukuru wa polisi y'igihugu ngo arimo gufesinga abayobozi ba polisi mwigeze mushaka amakuru twemerera ko nimwirukana umutoza akabaca miliyoni 450 polisi y'igihugu izazishyura amafaranga agenewe kugura kamera tuzamara twishyura umutoza amafaranga agenewe kugura drone zo kugenzura abamotari traffic dushaka kwishyura umutoza kubera ko mwamwirukanye just bihutiyeho ngo harimo gahunda yo kongera kumunegosiya kugira ngo yihanganire ko mbere na mbere bamwirukanye bamusuzuguye niba bazamusaba imbabazi simbizi kumwinginga hanyuma amwinginga yongera agaruke nta kiguzi kindi kibayemo urumva mu by'ukuri Karenzi ekipe ibyo byemezo byose kugarura abakinnyi bamaze gusezerera kugarura umutoza wamaze gusezerera ni ikibazo cya direction technique bayambaye ubusa nyine juste n'abantu bicaye mu biro bashinzwe izindi nshingano barimo gufata ibyemezo by'umupira
batabanje kubisesengura kinyamupira, ibi nibyo bihombya federasiyo zacu. Ferwafa ihomba amafaranga menshi cyane kubera iyo mpamvu. Kesi z'abatoza b'ikipe y'igihugu, aya maklebe yose za Rayon Sports zihora muri FIFA, za PRFC zishyura ikiguzi kubera iyo mpamvu. Ahari abantu basubira kuri basics. Ninde muntu ushinzwe inyungu za siporo muri club? Ninde ukorera ubugororangingo cyangwa se ninde ushyira ku meza umusaruro w'abakinnyi n'abatoza, akatugira inama abo dusezerana nabo tugumana nabo twinjizamo, hanyuma administration igapeza ikiguzi? wakwirukana Ben Musa kubera ko atatwaye igikombe, ariko se ni ku kiguzi cyari cyo cyose? Ni kuri miliyoni 250. Igikombe yabuze se kigura ngahe? Igikombe yabuze ni miliyoni 80 harya 80 cya champion. Kandi muri izo 80 harizo polisi yabonye bayihaye ngahe? Singa 40. yabaye yakangaye hari yabaye ya gatatu mu makipe yo mu Rwanda. Makipe yo mu Rwanda oya Kiyovu yabaye ya gatatu. Si byose? Kiyovu yabaye ya gatatu. yabaye ya gatatu ya Rwanda umwanya na ubwo polisi aya mbere ari miliyoni 80, aya kabiri ari 60 za Rayon Sports, si byo? Numva harimo 40 na 30 something, ushaka kwaratwaye nka 30. Ukuyemo ayo wa mbere urumva ni miliyoni umutoza yabahombeje amafaranga y'igikombe angana na miliyoni 70 ngahe? Ni miliyoni nka 50. None se igikombe cya miliyoni 50 kiratuma polisi y'igihugu ihomba miliyoni 250. None se polisi ni ikipe y'ibikombe yaragira abakinnyi batwara ibikombe bya shampiyona. None se uzazana yuko azakibura kandi utazemera gusinya umwaka umwe, niyanga gusinya umwaka umwe akagusaba imyaka 3, nawe nakibura kuri ya APR bigenda nk'icyogajuru, kuri Murera ya Budara, undi uzakibona uzamwirukana ishyuye 250. Iyo myaka 10 uzabutanze miliyari 3. Izo miliyari se polisi y'igihugu ikeneye kuzihomba, nta kandi kazi ko gukoresha amafaranga bafite. So hari ibyemezo yabihutiyeho wa mugani tobanje no gupeza. Mu byukuri umwanya polisi yagize kandi yose igikiye ko isanganwe igikiye ko Ben Musa bamugarura ngo abe umutoza mukuru wa polisi, ariko nsigikiye ko bamugarura ku meza y'ibiganiro. Bamugarura ku meza y'ibiganiro bagatandukana neza, ariko kumugarura nk'umutoza bari bamwirukanye nabyo. Niba nabyo miliyoni 200 turaguhijana kimeze wenda abantu babyihanganira n'umukinnyi, kwirukana umutoza ukamugarura iskandari ntaho turabibona. Vuga ngo iyo kipe Naho byavugwa. ibyo bintu bibamo ibizi babibamo by'umuhango. Iyo kipe twari kuri aperi rero nayo, niba polisi igera igatekereza tukavuga, ariko ushobora duhuzagurika kubera kutagira tutarivaho polisi. Njyewe nakoze imibare nsanga nuko aya makipe yo muri Sudani yatumye atwongereye aha yongereye amakipe yacu umutwaro. Ariko umwanya polisi isanzwe ibona niwe yabonye. Polisi yabaye ya kane mu makipe yo mu Rwanda. Mu by'ukuri polisi umwanya so wayo, si umwanya usanzwe. APR bari ya mbere yari ya kabiri, APR hangana umwanya na polisi. So yifuza kugumaho. Ariko yabonye nta skandali yabaye muri iyi sezo kuri polisi ku buryo wakwirukana umutoza ku kiguzi cya miliyoni 250. Si byose ni umwanya isanzwe ibona. Yabaye ya kane mu makipe yo mu Rwanda. Rayon Sports yabaye ya kabiri. Kiyovu yabaye ya gatatu. Mu by'ukuri polisi umwanya wundi isanzwe n'utarubona uwuwe. Iyo yakoze ibitangaza izi imbere ya Kiyovu, sibyo? Cyangwa ugasa ibicengana na AS Kigali, Kiyovu nibo bacengana kuri uwo mwanya wa gatatu wa kane. Si uko bisanzwe. Rero uko guhutiraho kurekura abakinnyi bose n'umutoza ukamwirukana ku kiguzi cyari cyo cyose, wagira ngo polisi yagize umwanya nk'uwa AS Kigali, wagira ngo arigiye kumanuka. No, polisi yabaye ya kane mu makipe yo mu Rwanda. Ariko intego zirahinduka. Aha niho bari kubakira nk'uko bari batekereje kuzana umutoza, bakavuga ngo tugomba kugura abakinnyi, turambiwe. Hari aho polisi maze igihe iri, turashaka kwerekana ko ku byo dufite, ku bushobozi dufite, ku mafaranga dushorwamo, dushobora kubona ibirenze ibyo kuba umwanya wa 4 wa 5 ukaza mu myanya 5 ya mbere, byuko dushobora gukomanga tugangana na APR. Niba warayoboye shampiyona journée 17, kimwe cya kabiri cyawe hose wari uwa mbere, ariko nyuma y'imikino 34 bikarangira uri uwa 4 hafu wa 5, ubwabyo umusaruro wawe ntago ukwiriye. Ushobora kuvuga ngo ntabwo bagize saison mbi kuko ariho bari basanzwe, ariko nanone nukumenyera ibintu bitagukwiriye, nyamara hari byiza bindi ukwiriye kurushaho. Ikipe ya polisi nimwe mu makipe tuvuga ngo ku bushobozi ufite niye mpamvu utakagombye gutwara igikombe,
kubera icyo udahatana kubera icyo ushobora kwikamata kuri APRFC ukaba wayitsinda cyangwa mukanganya ariko wagera kuri za Rutsiro za Muhanga zimanuka zikagutsinda nkaho nta cyabaye ukaregeza tu kubera ko nyine ari Muhanga ariko ukazibuka gukina neza kuri Rayon Sport. Ibyo ni ibintu twabonye kuri polisi. Gutandukana na Ben Musa ubwabyo ntabwo byari ikibazo ariko nyuma y'uko SG yagize ibibazo agafungwa nge nakabaye nibaza ngo uwasigaye no mu nshingano ze kuko yakoraga akazi akenshi kanini cyane mu ikipe ya Police Football Club kureba uko ibayeho imikorere yabo bafite amasezerano bari gusoza ingingo ziri mu masezerano uwasigaye muri izo nshingano niwe akagubanye kuba abazwa ngo watandukanye n'umuntu utarasomye ntabwo ari uzi terms and conditions bigenze byagenda bite utandukanye n'uyu nguyu asabwa iki kugira ngo bigende neza kuri polisi intego zayo ntabwo nge nemera ko igomba kumva yuko kuba uwa gatatu wa kane bihagije ari umwanya wabyo mu gihe itarakanguka ngo ihatane yumve ko muri yo ishobora gutwara ibikombe n'abakinnyi igura bahenze iba yiruhiriza ubusa yagakoresha abanyarwanda gusa cyangwa ikazamura impano mu gihe yumva ko kuwa kane n'uwa gatanu bihagije. Uko nta mutoza wa Peru urazira kutajya mu matsinda niko nta mutoza wa Police kwe kuzira ko atatwaye igikombe cya champion. Izo ni intego ebyiri zitandukanye ariko. Ahubwo kuba batabizira ubwabyo nabyo ni ikibazo ntabwo tubishima muri APR. Niko rwego. Ntabwo ari ko rwego ugomba kwimprovinga. Aho u Rwanda rwari ruri muri 2 siho ruri 2026. Uko ikipe nka APR yakinaga muri 2 mu gihe ubushobozi bwagiye buzamuka ahubwo nibwo yagiye isubira inyuma. Kuba Tarebo yaratsinzwe ibitego 5 2 ku busa mu Rwanda 3 ku busa i Cairo bagakomeza ubuzima nkaho nta cyabaye Sekafa bari batsindiwe kuri final akaviramo agatsindirwa muri kimwe cya kabiri ntagere kuri iyo final ntanatwaye icyo gikombe agakomeza agatoza nkaho nta cyabaye ubwabyo n'umusaruro bari kujijwa bakavuga ngo ibyo gutwara igikombe nabandori baragitwaye ibyo turabimenye byo mu Rwanda ariko hari aho taratugeze niyo mpamvu tugomba gutandukana. Nahise numvaga mukomoje gato kuri polisi tunayivaho rwose nge mbona ko zimwe mu mpinduka zikenewe muri polisi nyakubahwa IGP akwiriye guhindura abantu bamugira inama ku bijyanye na Police FC kuko ibintu by'umutoza ntabwo ari ikintu cyoroshye ahubwo se n'abantu bamugira inama cyangwa n'abashyiraho ngo bayiyobore ahubwo kuko buriya polisi ukuntu iyobowe nta kintu gikorwa muri polisi batamenyesha IGP ntibishoboka niba ari umutoza bagomba uzi impamvu nese si ushyira abayobozi ba Police FC ni boss yego ni boss niwe boss yego bivuze ngo ni ukubaza inshingano abantu wahaye inshingano ntabwo ari kesi yo kumugira inama muri iyi kese y'umutoza numvise Sinesi avuze ngo ntashyigikiye ko yagaruka ari nk'umutoza ariko akwiriye gusubira ku meza y'ibiganiro n'ibintu biba birimo amakope ngende kuma bibona ko niba uri guhesha niba umutoza ariko gusa $150 wa mugani wawe Lorenzo kamera zo mu muhanda havamo zingahe nabyo urabireba ni kamera zingahe zagurwa ayo mafaranga igihombo ku gihugu ntabwo ari kuri polisi ku gihugu ni ku gihombo ku gihugu ariko se byagera kuri APR kuyataka nabyo biba igihombo kuri indego nabwo ni ku gihugu hose rero niba bishobora kuba igihombo ku gihugu hakwiriye impinduka mu buyobozi kuko umuntu ushobora kwemera guha kontra umutoza nka Ben Musa imeze gutyo idadiye gutyo niwe wa mbere wakabitoza wakoze amakosa urenze uko wakabitoza ko wamugani u Rwanda ruyoborwa mu buryo bwa accountability abayobozi b'u Rwanda babazwa inshingano yego umuntu wafashe umutoza udafite experience mu gutoza amaklub Ben Musa tumuziyungirije muri APR ntitumuzi hari amakipe atwara ibikombe yagiye APR ariko cyarijyanaga n'ubundi yari umusigire muri APR nkuko na Ndori yagitwaye ari umusigire turajyana uyu ni umutoza wazanwe na Adiri atari afite ibyangombwa ngayibaza Adiri utari ufite ibyangombwa ibaza umutoza yazanye umwungirije ukamuha imyaka 3 ku mafaranga angana gutyo iyo myaka 3 ni kikisha inyuma Ben Musa urwego yari ariho rika iyo mu mwaka umwe yari kusinya Ben Musa afite experience umutoza yogura muri club yindi komeye Ben Musa umutoza w'umwiga utaramenyekana iyo bamuha umwaka umwe yari kubyanga yari mubyange nice ngo yajyaga abwira abakinnyi be ngo ibyo mwakwigira byose umwaka utaha ndahari nzaba ntoza ikipe ya polisi rero umuntu wamuhaye iyo myaka 3 ntekereza ko ubuyobozi bwa polisi y'igihugu bakwiye gukurikirana umuntu ukareba ko nta nyungu bwite yari afitemo kubeshye se ubundi hari urwego nkunda cyane urwego rwa paka iyo ruri kubaza inshingano abayobozi nibuka rimwe bigeze no mu badepite yigeze kubwira wari
umuyobozi wa RCA Rwanda Cooperative Associations aramubwira ari kumubwira ibintu amubwira ati ntiwadukwepa gutya ibishoboka ni imisoro y'abanyarwanda ntiwadukwepa gutya ni ubuzima bw'igihugu ni ubuzima bw'igihugu izi kipe za PN na polisi zikoresha imisoro y'abanyarwanda niyo mpamvu igihe cyose bitagenda neza tugomba kubivugaho yego ku miliyoni 250 nayo na kope zabayemo ngo ahabwe ayo masezerano ameze gutyo bagire gutya ngo bamwirukane ubundi ahabwe andi mafaranga nabyo umuntu wa mbere ugomba kubibazwa ni uwamuhaye amasezerano utuma si kuko ushinzwe ibyo bintu nafanduje neza sibyo se sinyeske ushinzwe abakozi muri polisi y'u Rwanda simbizi pe kuko ibyo bijya muri ofisiye ubona ari wagiye hafi ya polisi bijya muri ofisiye niba ayo masezerano yemera akagezwa muri ofisi uko byagenda kose siyo wicana na Ben Musanga bakora amasezerano hari abashyiraho hari iyo bafandeka mu rugaba baraho hari afande rangira uburaho nabandi bafatanyije polisi aho ugomba kuryozwa ibyo bintu gusa uzambwira ngo umwagent yaje ngakubeshya umutoza ko bivuga ko nta mutoza muri polisi ngataturutse hejuru sinzi hejuru ya polisi ahari ngo ararangirwa ubwo niba Ben Musanga hejuru he nicyo kintangaza ndahaza ariko se navuga nagerageje kumenya makuru ngo umutoza wa polisi ngo yatanzwe hejuru ya IGP ni he ubundi muri polisi y'igihugu nta hejuru ya IGP habaho ni he ikipe nyine mu rwego rwe rwa polisi y'igihugu yego niwe muyobozi umuntu hejuru ya IGP ni umukuru w'igihugu ni umukuru w'igihugu nta wundi umuntu ushobora kuvuga ngo ariko ngo Ben Musanga ngo yazanywe n'umuntu ngo hejuru hari ahantu hejuru niko numvise ariko barikari wasanga abashinzwe gusinya bari bayoboye ekipe aho hejuru havugwa wasanga ari kwa IGP cyangwa kubungiriza ntabwo ari kwa IGP oya niho neza hejuru abaho ni nta handi hejuru hari IGP muri polisi y'igihugu none bino bintu birimo zino saga z'umubasinyi birukana umukinnyi ejo bakamugora kongera bakamutangaza n'ubu biravugwa ko rwose ngo hari bubi inama n'ibitanabaye kandi inama ngo uwe uravuga uwe muri polisi kandi inama ngo yabaye mu gitondo wasanga ikirimo aho wasanga ikinarimo niba birukana umutoza afanda IGP atabimenye bakifata bakamwirukana hakahita hasohoka amakuru ko niyirukanwa ari buze kwishyurwa miliyoni 250 urumva aho hantu nta kintu wumvamo ese Kamuruga waba yabimenye niwe nyine ahubwo ubibazwa niwe wa mbere ugomba kubibazwa ko niwe muyobozi wa polisi niwe wa mbere ugomba kuba wayiragijwe niwe wa mbere njye mpita ntekereza keretse niba ari undi umuyoboro nabo tutazi njye numvise abantu bazanye Ben Musa ndumirwa yego ni bande so bamenye mu Chelsea ni ndumirwa sinzi naba no mu mupira wo mu Rwanda okay nawo muri polisi se basi amakipe aba yaragoye nawo muri polisi ntabwo abo muri polisi cyo mbwira ngo numvise ko umutoza turutse ariko ngo bashobora kuba barakoranye n'umwe wo muri polisi gishobora kuba ari umunyamabanga SG kugira ngo bamuzane ngaho nyumvira warangiza utambwira ko polisi ishobora kubizana kuko nabimenye yarabambuye rwose ngo bishyuzanya bikomeye nabyo ni ibibazo undi polisi yagakoze ikintu kimwe nuko numvise uvuga ngo bazanye ngo directeur technique Mabombe Mabombe ngashaka kuba byarangiye rwose ikibazo nawe agendera ku magi na izo transfer nazo bazajya zimukubita hejuru yikorera kasereri ke ku kwezi Mabombe mbwira umunyamupira w'Ikigali utamufesinga ukumujye ko muzi Bombe skora umusesenguzi ko usesengurira ahari witurije hari byo ndari ntabara umutekinisiye nibwo buzima bwe kuba umutekinisiye ni kimwe no kugira icyo gitsure igitinyiro cyo ntacyo singurije nta gitinyiro mu mupira nta muntu wamufatiraho umwanzuro ukuntu abana n'abanyamakuru ubu mupenze tuyafata telefone agamagara Mabombe akamubwira ngo nkuzane mu kintu Mabombe agatinyuka kumwana ntabwo bishoboka Mabombe ameze nk'umuntu witwa Habyarimana Matiku Marcel wabaye muri Federation y'Umupira w'Amaguru ni nka Matiku ndetse na Haji we Rwanda Premier League ingoma zose barabanaga yabaga atuje cyane babona ko nyine telefone arayitaba cyane ni abantu batatu ubona bari muri classe zimwe Mabombe noneho noneho Mabombe uzi ko birenga ukabona abantu hari abantu utashobora kubwira ibintu uriya nka Baboni Mugabe uzabarebe wenda ashobora kugira ibyo yica ariko Baboni Mugabe Baboni Mugabe ibyo yishe abyica nkawe nyine biba bimuri 100% ariko Baboni Mugabe ntiyakubwira ngo ari umuntu wamuyobeje gute cyangwa ba Dezos cyangwa ba Jonathan wamufesi cyangwa ba Jeanne bitwa Jonathan ntabwo bishoboka abyishe ubimubaza nkawe nta muntu umuyobya ntabwo ariko ari igihe nko muri Rwanda Premier League telefone arayikupa kwe reba nka Jire si umugabo utuje ariko ubona nka Jire ntushobora kuzumubwira ibintu byinshi ibyo yakwica yabibazwa nkawe
ariko none umbwira amabombe muri polisi ashinzwe ziriya rekirite Eh. ngize ukuri Kuri directeur la tekinike budget ya polisi. niwe ugena abinjira muri ekipe niwe uzana filozofi ya ekipe ni ukuvuga ngo polisi igiye kuba abatoza Abatoza. biragoye ko yagira ijambo rye rya nyuma bishoboka biragoye ariko nubwo ariwe uzajya ubibazwa icyo ndeba si urwego rw'uwaje kubera ko wa mugani w'akazungu hari igihe turangarira ku ruhu ariko mabombe ubuzima bwe bwose yabaye umwigisha w'umupira icyo rega ntabwo ari ushobora ikibazo gusanga ntabwo aricyo kibazo turiho atlist igitekerezo cyabaye cyo kuzana umutekinisiye nibimunanira hazazo nibimunanira azasimbuzwa ariko reka bamuha tumenye amahirwe ngo noneho hari Umenye ngo noneho hari umutekinisiye. ninde ukwiriye gutoza polisi Eh, kuba ubushobozi Antoine arabufite Cyane. Kuko nkurikije amadosiye nkurikije ahantu mbona yatoje uyu ntabwo ntacyo yadufasha cyane ntacyo yatumarira hari icyo tumushidikanyaho kuri Antoine yaba hari se polisi yari wakazi bene musa ngo bigashoboka ari kugora Siriya, Wasanga uburyo bari turi no kuvuga kukamuha. turabyemeranya ngo ibyo Ikibazo si uko twaganiraga ari tuvuga umuntu amabombe, w'umunyamupira, ubuzima bwe bwose baye umupira arabizi nta kintu atazi cy'umupira ariko umwanya agiyemo noneho umwanya wa polisi agiyemo umabombe yahamagarwa na mupenzi kuri telefone akamubwira ati nkuzaniye umukinnyi agatinyuka kumwanga ntibishoboka ntiyanamutinyuka ahubwo kumuhamagara mabombe ntabwo muzi icyo gitsura nicyo twavugaga aragifite cyane cyane ariko ntago avugirwamo cyane nambona ntacyo ni urwego rwa bakasa ubona afite igitsura nk'icyabakasa mabombe Eh. haribyo namunenga wenda n'iki ariko uko muzi eh atoza Rayon Sport haribyo atumvikanyeho n'abadukunda nahita asezera hari ryari 2-7 hashize imyaka myinshi hafi makumyabiri. icyo gihe Rayon Sport yari yakabaye umusesenguzi Imyaka kuri 19. televiziyo icyo gihe Rayon Sport yari yakabaye umusesenguzi ngo yirwane n'abanyamupira igihe kirekire Rayon Sport yari yanganyije amanota na APR 5-9 APR rushariye ibitego twari igikombe cya shampiyona ariko bakimusuzugura nyine kubera ko ari umunyarwanda arasezera si uko ari bya bindi iyo aza kuba ari umunyamahanga hari agaciro bari kuba bamuha cyangwa bamugomba ko ndibuka ko yari yatsinze atsira ya Jamari ntabwo wabira barwaniraga umwanya wa mbere ntabwo wabira wa gatatu soze yakurikira ntabwo wabira wa mbere atwara igikombe cya shampiyona ariko mabombe uko muzi ntabwo ari umutoza woroshye kuvuga ngo wamujyana umuyobya kuko urega niba ufite izo nshingano rega nawe ni nk'imihigo none se uri directeur technique wa polisi w'umuhango cyangwa nuko polisi igomba kugira impinduka bikagaragara nawe icyo gikora cyangwa yimariye ngiye ku rwego rwa tekinike 100% ndabishyigikiye no, ariko icyo dutaho mabombe cyaje gufasha polisi cyambere mbere ya byose polisi kuki idatwara igikombe cya shampiyona hakubiyemo ibintu byinshi arabizi abatoza batabikwiye duhora tubivuga hano ko polisi idafite abanyamupira siko kuri se siko kuri niko bimeze none bazana umunyamahanga tutazina shampiyona yacu polisi tuyishinja ko ihangikwa tubivuge tubivuge neza naperi n'ibigomba gukira polisi irahangikwa Beni Musa agahabwa imyaka 3 byo ntabwo bibaho niba naperi igomba gutungana ikaba ikipe ihatana nk'uko tubona za Real kuko baranganya ubushobozi ntacyo yari hari irusha cyane ikeneye abatekinisiye ikeneye abanyamupira ibindi byose bikorwa n'abantu bikorwa na santima hari ibyo abatekinisiye bakora bidakorwa muri APR kugira ngo ibone umukino kubera ko akenshi mu buryo busanzwe tuzi twese abantu batari abatekinisiye twese tuzi ko umukinnyi ureba porofayiro ye yakinnye aha yatwaye ibi bikombe hari ibintu byinshi byo kureba akina kuri uyu mwanya turabigeraho bya Rayon Sport videwo ye ejo Rayon Sport nako susuba ngo turabigeraho wenda turongera tubivuga ejo twabivuzeho turi Rubavu ariko ejo Rayon Sport kibona mu winga ikihutiye kureba avuye mu kipe yihe yakinnye hehe yatsinze ibitego bingahe yakina imikino ingahe kuko hambere ariko si hambere n'ubu ngubu uyu munsi ugira icyo umuntu agatinyuka atariko mwamfashije uyu mukinnyi uburyo yajya muri APR kibaza APR ipfa kugura umukinnyi se mu buryo niba muziranye n'abantu ba APR wamfashije ko mfite umukinnyi ayibaza kibi ntabwo bikibaho mu mupira wa none ibi ntabwo izo profile nyine rero abantu bahererekanya ariko kubera ko kucyo Karenzi avuze anyunganira aravuga ati APR ikeneye umuntu nka Rutsindura si ngombwa abe Rutsindura ariko hari umuntu wazwa APR w'umutekinisiye ibyo byo dora wabyo kuko APR irahangikwa igihe cyose buri mwaka APR ihangikwa abatoza APR ihangikwa abakinnyi ariko byibura nyeshime polisi yuko itangiye kujya mu wundi mujyo rero ivuga ngo kuburi nabivuzeho hano kuburi komiseri ntibihagije ko wayobora polisi umupira urawuzi imbere na mbere umenya abakinnyi umenya abatoza ntabwo bishoboka
nibyo uri perezida wa polisi uri komiseri wa polisi ariko hari ibyo utazi uri generali nibyo uyobora diviziyo uyobora neza ingabo ariko si uzi abakinnyi noneho ikintu gitangaje kazi uzi abakinnyi uzi abatoza ntabyo uzi ni ngo aho ngaho hakeneye umuntu rero hagati aho ngaho ariko utavugirwamo nanone udahindurwa fata kanaka ongerera amasezerano Pierre ubwo ni kuri telefone kiyewe se nka directeur technique ko muna Pierre nshinzwe iki ibyo ubundi ni iby'umutekano wewe rutsindura Jabera agomba kuhaguma ibyo kandi ibyo biba ni cyo Samuel nyamara ndabona dukwiriye kumugumana no ngo rutsindura agomba kujyana inkota ya mujya abiri avuga ngo uyu ntitumukeneye ntacyo tumariye nakoze ubusesenguzi bwanjye match za shampiyona zose manazikurikiranye hari abakinnyi muri polisi ntakeneye kwanza kandi bamwumvire atari ukuba bafite ibyo avuga ngo Kamunuga nawe aravuga ibye oya Antoine ni ibyo avuga Kamunuga agomba kanabisinyira bakamwumvira ibi by'umuhango azamuhaye autorité yose Antoine Rutsindura aravuga ati Jaberi ntacyo tumariye mwaramuhangitswe umukinnyi ukeneye polisi kanaka kubura dukeneye abakinnyi b'abanyarwanda bari kuri urwego dukeneye Ayimani dukeneye kanaka mugomba kubasinyisha kuko ntabwo ari buvuga umukinnyi udakina Ayimani abanza muri Etincelle kanaka arakina ari umukinnyi Rayon Sport n'urugero ntirongera amasezerano rishari turamukeneye niwo mumaro wa mabombe ariko mu bugenzuzi bwanjye nubwo twagaruriye Chimeze ariko namusanga dukeneye kumugumana n'urugero niwo mumaro wa Antoine Rutsindura kuko polisi yiruka isezerera abakinnyi bamwe bakomeye ikazana bari hasi y'abasanzwe Karenzi ntubize bimaze imyaka n'imyaka polisi isezerera abakomeye kugira ngo haboneke injawuro ikagura abadakomeye cyangwa se kubera guhangika noneho kazi ikintu gitangaje ushobora kubivuga gutyo ugatekereza ko abayobozi b'amakipe yaba batabizi nk'uyu mwaka dutangiye sezo tugiye gutangira njye natekereza ko 90% APR izasinyishamo directeur technique uzi impamvu muri uyu mwaka w'imikino ushize njyewe niyumviye n'amatwi yanjye mu buryo ntari buvuge niyumviye n'amatwi yanjye chairman wa APR Brigadier General Deo yivugira ko bakeneyemo umuntu usobanukiwe n'umupira udahuze umuntu udahuze usobanukiwe n'umupira ariko kazi ke ka buri munsi kuko APR yobowe n'abasirikare b'u Rwanda ba mu kazi k'igihugu n'abasirikare ba RDF Major Kavuna n'umusirikare mu ngabo z'u Rwanda afite inshingano afite peti rikomeye ya major ntabwo yize umupira yize igisirikare ibera muri G1 sibyo umukurikiye uri hejuru ye ubusanzwe buragira akazi muri Minadef arakagira mu ishami ry'imari niba ntibeshye agira akazi buriya nsoze leta na Colonel Pongezi no kuri ishami ry'imari abo ngabo rwose abantu bose akamusuhuza kazaba bazi cyane kuri ishami ry'imari ariko nuba Kavuna nawe aba muri icyo gice buriya haba igice cy'amategeko ni benshi ni ikipe y'abantu benshi usanga ni major cyangwa leta na Colonel wize iby'amategeko ari muri iryo shami hakaba ishami rero rijyanye n'imari Kavuna mperuka ryarimo cyane bivuze ngo APR kuza mu myitozo niki abavuye ku kazi n'abakazi akazi ka APR nka kabiri kuri ibyo ruvuze udahuze nyine uwirimo wese ntabwo uzava ngo kuyobora APR niba munabizi Richard yavaga i Musanze Nyakinama avuye kwigisha yari umwarimu buriya mwarimu ntabwo yo kuyobora APR ari akazi bibara nk'aho ari inyongera cyane ufite akandi kazi ka gisirikare ubarizwamo ibyapene nk'inyongera kazo nagendaga nzamuka jya kuri Colonel retired Vincent Mugisha ni umusirikare uri muri retirement yize igisirikare ntabwo yigeze akora ibintu by'umupira w'amaguru nk'umwuga ukurikira rero ni chairman yari Brigadier General Deo Rusangano niwe duheruka ari chairman sinzi na byanahindutse yari umusirikare mu ngabo z'u Rwanda ukomeye kuko mu rwego rwa generali abahuze rwose afite izindi nshingano noneho yari yagizwe n'umuyobozi wa Divu 2 mu majyaruguru kandi APR b'i Kigali muri icyo gihe muribuka icyo gihe ni igihe APR abakinnyi bitwa Madusi yari bagiye mu irushanwa ry'ibihugu by'Abarabu murabyibuka yamuhaye uruhushya ariko mu kumuha uruhushya Major Kavuna n'abandi bayobozi bakurikirana equipe
bya buri munsi batari gusobanukirwa neza ngo yagiye muri iyo mikino ko amakipe y'igihugu atahamagawe muri iki gihe ko tutari muri window ya FIFA habaye iki mu kumuha uruhushya hazamo misunderstanding kutabyumva kimwe chairman yamuhaye uruhushya ariko abamushinzwe abana nawe ntibazi neza ibyo agiye gukinamo ni ibiki icyo gihe nibwo chairman yadmitingaga ko bakeneye umuntu ukwiye kuba akurikirana ibyo bintu bya football uzi karendiriye ugomba kubazi ngo nubwo tutari muri window ya FIFA ariko ibihugu by'abaro biri gukina irushanwa kandi ni amakipe y'ibihugu yarahamagawe bityo umukinnyi tuzamurekura mu gihe adahari tuzadukinisha abangaba ibyo rero ntabwo umusirikare uri busy mu kazi k'igihugu ntabwo yabonera umwanya byose ibyo ngibyo rero njye natekereza ko APR muri uyu mwaka w'imikino izafite directeur technique niyo ari kwiriye kubibanza mbere yuko Rayon Sport mubona mbere yuko polisi mubona kuko niyo ifite ubushobozi bwo guhemba yaba umunyamahanga yaba umunyarwanda APR niyo yari kwiriye kubona directeur technique mbere directeur rero yahemba APR ntiyamuhemba ariko si ugupfa gushyiraho ubonetse wese niba ari umunyarwanda agomba kuba ari inyangamugayo kuko kuvuga ngo ni umuhanga by'umupira atari inyangamugayo nta mumaro mbere ya byose agomba kuba ari inyangamugayo ari umwizerwa kuko icyo azavuga kizaba nta manyanga akiri inyuma navuga ngo aba bakinnyi tugomba kubasezerera nta muntu uri bumuvuguruza araguha n'impamvu navuga ngo dukeneye abakinnyi bashya ntanavuga amazina wenda dukeneye abakinnyi kuba ari kuri uru rwego si byo ngo kanaka oya n'uwa Rayon Sport n'umushyitsi ariko aravuga ati dukeneye abakinnyi bari kuri uru turaza rwego kubijyaho kuri uru rwego abo ngabo niba batabonetse ni mu byihorere tuguma nabo twari dufite n'urugero APR ikeneye uwo muntu ufite inkota yamugemye ijambo nta muntu umuvangira ngo generali ngo yahamagaye ngo avuga ibi n'ibi oya generali icyubahiro cyawe rwose ufite ariko ibijyanye no kubaka ikipe tugure nde dusezerane nde bifite directeur aho nta guciye mu ijambo abafande batwumva cyane rwose bakunze bacu aba muri APR ngiye rwose no kuba ndi kuri izi mikoro nanariza generali mu mupira mba numva bitavugitse neza kuko aba yakoze akazi keza k'igihugu akantu kose kabaye ukazanamo izina ry'umujenerali ry'umumajoro cyangwa se komiseri wa polisi rya komiseri cyangwa komiseri wa polisi kuvuga Kamunuga hano ubundi kuko hari yashinzwe iki muri polisi mu buzima busanzwe Kamunuga ntabwo mbizi afite inshingano rwose ashobora kuba yashinzwe nk'ibikoresho nawe ni nka polisi nk'iby'igisirikare ni nk'iby'igisirikare polisi ni nk'inyongera kuyobora polisi FC nicyo navugaga tukuvuga ngo niyo turi kuvuga aya mazina usanga mu buzima busanzwe oya hari ibintu macaka bavugaho by'umupira ariko kubera iryo peti nkizigama cyane ariko ari directeur ibintu by'umupira nakwirekura kandi niyo bavuga ngo ariko nguzi ko ngo bubahuka general none ko ayobora ikipe none se afana birirwa bakata ibintu bajya kuturega kubera iki izo ntambara nahuye nazo yego Kazungu yubahuka Kazura akiri perezida wa Ferwafa kandi ari umujyanama wa perezida w'umutekano w'igihugu none se umuntu akahita asanisha afite akazi muri perezidansi ariko Amavubi ntazatsindwa ndeke kuvuga uyobozi wa federasiyo ntabwo bishoboka ntabwo bibaho ubundi muri APR rwose hari amazina yibashye rwose mu nzego bakoramo rwose bakora neza ariko umupira bagomba kujya APR iramutse ifite directeur technique impamo y'Imana ntabwo nazongera kuvuga ntabwo nazongera kuvuga chairman wa APR mwiza muhuriye oya uko najya mvuga ntabwo wazongera kuvuga Rastaman ubwo Rastaman na musesengura ariko atari umusirikare kandi ikipe ifite directeur technique nawe sinamuvuga nawe wamuvuga mu gihe yimvomvise nta nubwo yaba hari yaba afite inshingano ze njye APR ifite directeur technique he na Rastaman niwe nzajya nsesengura muri gutuma nasoza statement keretse ari wamuzanye muri ya tekinike byaryoshye keretse ari muri ya tekinike ari wamuzanye ariko directeur technique ahari icyo navugaga rero ni nka bimwe ngo he n'imbasa he n'imbasa rwose nkahita nibagirije yabagiye kuvuga yashaka ari wamuzanye turebe umutekinisiye uhari abanyakubahwa yabikoze neza tubishime yabikoze nabi nawe tumusesengure nyine kandi ubuyobozi baba bibona baba bushobora kumuhindura mwihangane ngengeze igitekerezo ku bayobozi rwose b'abafande baba dukurikiye muri APR cyangwa n'abandi baba birebera ku ruhande kuko iyo uhuye na bamwe muri bo cyangwa mu nzego nabo hari ibyo babona bikwiriyemo impinduka nubwo batakwera ngo babikubwire kuri oneya ntibabikubwira ariko turaganira nabo mu zindi nzego rwose z'umutekano umuntu akavuga ati mu ikipe yacu mbona hari ibyo dukwiriye kurekera abatekinisiye bikabazwa abatekinisiye ariko tukiraho yego aho iyi contract ya Benimusa yego siyo yongereye imbaraga zo gushaka umuntu ushinzwe ubazwa polisi ibyo nibyo twavugaga n'ubundi ibi nibyo bari kuba barakoze n'ibihombo contract y'imyaka 3 ibi nibyo bari kuba barakoze mbere ya miliyoni 250
nta wundi muntu uri aho ngaho w'umunyamupira ngo ni esigi ariko nawe amateka y'umupira nayazi Yaheye. uriya mudamu n'umupira ni hera yaheye ngo umutoza ngo ahawe imyaka 3 Ntawazi. harimo ingingo izi n'izi ninde wabigenzuye w'umunyamupira ntabwo Rutsindo yaguye contract ibyo birazambuka kwa Fanduje neza Rutsindo no kubira ubuyobozi ati uyu muntu ntimumurengereze umwaka umwe nabyanga rero turashaka undi mutoza we nashyira ikibazo nakora kontra nk'iyi azayibazwa ahubwo nka directeur Aye, cyane. technique wazayibazwa oya yanayifungirwa Yanayifungirwa. soko mwirukana gusa ese ntabwo mujya mubona ko ejo bundi havutse saga y'inzara dibi yakoragamo ku Gishushu barayiguze basanga inzu nyuma y'imyaka itarenze ingahe inzu itangira kuva yendaga kubagwaho yendaga kubagwaho ubu birabazwa abari bahari icyo gihe abatumye iyo nzu ababisinyiye inzu ya miliyari 70 ariko uyu munsi byagorana kumva ngo Afande Kamunuga agiye kubazwa kontra ya Benimuze kubera ko nawe se wamuzanye niba senateri Evode yego agira icyo avuga ku nyubako ya RDB yahombeje igihugu wa mugani umupira ikintu kibabaje ntabwo muzi ekipe ya polisi ekipe y'ingabo yahombye byo wa mugani muzi urwego Afande GP Felix Namoranya akunda umupira akunda umunyamupira akunda umupira awukurikira n'ubasha gusaba nabonye anawuzuye atari mu nama ashobora gusaba arimo twumva arakurikira yumva umupira yari abafite umwanya ngo aradukurikira hari uwabimbwiye cyane urumva rero ababizi ko agomba gushyira kuri skate urumva rero baba bakunda umupira ariko umwanya abo bahize izo nshingano ugasanga niyo mpamvu haba hakeneye urwego tekinike batekereje neza gutsindira n'ibimunanira hajya wundi ariko umenye ngo uwo mwanya ugomba kuba ufite umuntu nicyo gihe binshimishije Rutsindura ibiro nibiba bikeya jya ku ruhande oya Rutsindura najya sinzongera kuvuga Afande Kamunuga ibintu byose namuvugagaho nuko nta directeur y'umupira wagaho ukiriho amafaranga n'ukuntu nziri uriya mama mwiza cyane Deputy Inspector General of Police in charge of administration uje neza Fanduje neza rwose kuntu yitondera ikintu cy'amafaranga baramushutse kuri iki kintu cy'amagana magnifique akorera imbere cyane urabona ahari muri Iyapco Games yateye agapira turumirwa cyane urabona iriya butini yambaye iriya buti ateraho jongere ukagira ngo yambaye godiyo jongere umupira nibaze yambaye godiyo byagenda anyuze inyuma yambaye godiyo n'imyenda isanzwe muragaruka avuye ku gitsinda aza umupira mwinshi cyane aza agapira kavuga ati uyu mupira mukina suko tutawukinye twebwe ubwo rero nsoza kuri ya ngingo yanjye mwatumye nibagirwa rwose muri aperi dora tubivuga hakwiriye impinduka hakazamo abatekinisiye abajenerali bacu beza dukunda bakabicaye muri VVIP bareba igipfuye directeur technique twavuganye iki ikipe ugomba kugeza mu matsinda sibyo twavuganye yego wabuze amafaranga wabuze iki atari ibigerere kiritema ngo inama yateranye kandi bikarangira ikipe itagiye mu matsinda inama ikongera gaterana ikipe nijye mu matsinda umuntu wakuze rwose ikipe ya Pemba mu maraso numva ndababaye bakini kujya kubazwa ibya kontra kaza ba major n'abaretena colonel batazi baje no mukinyi wanza batamuzi ariko mujya muhura n'inzego z'umutekano niba bakubwiye iki nicyo baza bakubwira umupira ntabwira ububamo umupira nyine urubakwa nta butasi bundi bubamo umupira urigwa ukagenda ukajya muri za ramazi ukareba ukuntu ibi bigenda ukajya washaka ukajya muri za mamelodi ukareba uko bigenda wanashaka ukigira mu Rwanda hano kurera Hilal yakwigisha akakwereka uburyo irekurutamo abakinnyi ntabwira ububamo iyo ubikoze neza mu myaka inga ubona resulta reka tuve kuri EPR na polisi ikipe ya muri Moreya nabone militangiye kumanuka ni amakipe y'inzego z'umutekano ariko amakipe rwose akwiriye kujyanwa muri paka ngewe niko nayasabira akabazwa kuko bakoresha imisoro rega aya makipe nayo izi miliyari zirirwa zigenda abantu batavugaho bakabibazwa wenda abantu babaseriye ariko ngira ngo hari inzego z'umutekano imikoreshereze y'umutungo ngira ngo ntabwo ibazwa ntabwo rwose honorable ntabwo paka irebayo ngira ngo ntabwo irebayo ngira ngo ubanze imikoreshereze y'umutungo ushobora kuba iri classified ko ntabwo ndabona none kubera iki basigaye bahamagara minister wa siporo baje kumubaza bati amafaranga ya minister wa siporo se none aba mu mutekano ntabwo tuvuga ku makipe njye ndavuga APR na polisi ngo rwose niba paka bishoboka ko yakongeramo n'izi nzego zino z'amakipe rwose akoresha amafaranga akorerwa mu makipe mu makipe rusange se cyangwa uravuga polisi na APR biratandukanye hamanuka za miliyari nyinshi cyane imikoreshereze y'amafaranga mu nzego z'umutekano ngira ngo
ariko izigura Ntabwo abakinnyi Pate ntabwo reba- ziba zigiye kugura ibindi ntekereza ko umupira wagakwiye kugererwa ugiye kureba umutungo ntabwo accountability wareba w'abakinnyi gusa wareba none se amakipe aba muri minisiteri Mm. buriya polisi y'igihugu Mm. ibarizwa muri minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu interior. APR iba muri minisiteri y'ingabo. So rero uko RBC ibaho muri minisiteri y'ubuzima n'aya makipe niko abaho nyine. So rero imikoreshereze niba minisiteri yabahaye amafaranga ahubwo iyo minisiteri ntibikwiye kureba amafaranga twashoye muri aya makipe, amafaranga twashoye muri aya makipe akoreshwa neza. Nibo ntekereza minisiteri rero babona wenda itakoresha amafaranga neza bakaba barebaho, ariko amafaranga n'ubu ntaratangira kuba menshi muri uyu mupira, ntabwo ari menshi. Ikiba kiriho ni ukubaka umupira nyine uri porofesiyoneri n'abanyarwanda bakazamuriramo impano bagakomera tukagira ikipe y'igihugu ikomeye. naho ubundi amafaranga yo aracyari na make ahubwo akwiye no kongerwa. oya akwiriye kongerwa ariko noneho akagererwa accountability sibyo n'ayo make ajye mu bintu by'umumaro, ajye mu bintu by'umumaro. Twe kubona umutoza ahabwa miliyoni 50 nyuma ya sezi imwe mu buryo butateguwe. Munyemerere twinjire muri Murera, twinjire muri ya kipe ya mbere ikunzwe ku butaka bw'u Rwanda. Ku mugoroba w'ejo Irambona Eric